Hello. Yes Babu, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amakuru yanyu? Amakuru ni meza cyane, mumeze mute mwebwe aho ngaho muri South Africa? Twebwe turaho, turashimira Imana, tumeze neza. Ejo twari turi kuvugana hano uri kumbwira yuko mwiteguye imyigaragambyo yagombaga kuba uno munsi, munambwira yuko mufite ubwoba bwinshi. Ni story nabonye yakaze cyane, abantu bankurikira kuri YouTube n'abandi bantu bayumvishije ejo kuri radiyo hano. Uyu munsi byifashe gute? Umutekano wiri umeze gute muri South Africa? Dukurikije umutekano hano South Africa, umutekano wari ukaze cyane, wari ukaze cyane, wari uhagije. Usibye ko hatabuze insoresore zijya gukora ubwangizi, kujya gusahura nk'ahitwa Gauteng. Insoresore niho zabashije kujya gusahura, zimena stock ya ntuza ya liquor, babasha kujya kwiba hamwe n'ahitwa Soweto. Ariko izindi ntara, cyane cyane ziba mu rugomo nka Durban, Johannesburg, naho mu duce tumwe tumwe umutekano wari uri hejuru cyane, wari uri hejuru cyane. Wambwiye ko utuye muri East Cape, eh? Yego, niho mperereye. Okay, ho situation imeze gute kuva mu gitondo? Eastern Cape umutekano, mbese umutekano ni wose, kubera ko na polisi yabashije kuzura mu mihanda hose. Yani urebye polisi ari nyinshi kurusha abantu bigaragambye. Nta kibazo cyabashije kuboneka. Abaturage baravuga gute sasa b'abanya South Africa? Kubera ko bakubitaga agatoki ku kandi bavuga bati bariya bimukira tugomba kubakorera akantu uno munsi. Baravuga iki nyuma yo kurushwa imbaraga na polisi ndetse n'igisirikare aho ngaho? Abaturage ukuntu bo bakibifite mu mitima yabo, baracyafite rwa rwango, baracyarufitiye umwimukira. Hari hamwe mu gace ka Johannesburg, abaturage bo bari banze kumviriza amategeko yatanzwe na polisi. Baje ari igisiko, ari agasiko, bashaka kujya gutera inzu z'abimukira. Abimukira babasha kwirwanaho. Polisi ije igiye kurokora izo mvururu. Hari umwe muri bo, muri abo bari kwigaragambya, niwe wabashije kuraswa. Twavuga ko ari rwo rupfu rwabashije kuboneka uno uyu munsi. Munsi ni umunya South Africa wapfuye? Ni umu South Africa w'umugore wari wigize akaraha kajyahe. Nabonye ejo nijoro, nabonye statement ya Perezida Cyril Ramaphosa avuga yuko asaba abigaragambya ikintu kimwe: gukora ibintu byose ariko ntibahonyore ubuzima bw'umwimukira aho ngaho muri icyo gihugu. Iriya statement mwayakiriye gute? Iriya statement abimukira bayakiriye neza, kubera yuko umutekano, ndakubwiye, umutekano wari uri 100%. Hari andi makuru nayo twabashije kubona yuko Uburusiya bwari bwatanze private security company, nazo zari zadeployinzwe cyane cyane mu mihanda. Niyo mpamvu ubona ko umutekano wari wakajijwe cyane cyane. Ubona ibi bintu ari nde ubigiramo uruhare? Nagiye mbona abantu benshi bavuga bati ni Jacob Zuma wahoze ari perezida wa South Africa ushobora kuba upushinga cyane abaturage kugira ngo bajye mu mihanda birukane abimukira. Mwebwe mubona ibi ngibi bizanwa na bande? Yego, nk'uko ubivuze, mu by'ukuri Jacob Zuma niwe ufite ako gatsiko k'abo basore batatu, harimo n'umukobwa we. Zuma. Ari umwe, Zuma afite umukobwa we ushyigikiye iri shyaka rye riri ku butegetsi, hamwe n'abandi basore batatu b'Abazulu bita ko ari bo bami b'Abazulu bayoboye KwaZulu Natal. KwaZulu Natal. Ugasanga rero ni abantu yatojeje igihe kinini, bafite n'ubushobozi bw'amafaranga bwo kuzenguruka igihugu cyose nta kibazo na kimwe bafite kijyanye n'amafaranga. Mbese usanga ari ibintu Jacob Zuma yapanze imyaka myinshi cyane, ashobora kuba afite support y'abantu bamushyigikiye kugira ngo babashe gukora ikintu nk'iki ngiki. Intego ye ni iyihe? Ni ukugira ngo akurure okay, abantu benshi kugira ngo umukobwa we azafate igihugu? Intego ni iyihe? Ukurikije intego ye, arashaka ko iriya political party ye iza kuza kuyobora igihugu, igakuraho ANC ikava ku butegetsi. Usanga ariyo gahunda ye nini afite. Okay. Hanyuma ubu twizere yuko umutekano wanyu umeze neza nk'Abanyarwanda mutuye aho ngaho muri Eastern Cape, Johannesburg n'ahandi. Umutekano. Umutekano umeze neza, ariko ntabwo wawizera 100% bitewe n'abo baturage b'ahangaha. Iyo bakubonye uri umwimukira, bagufata yuko nta mumaro, mbese ari nk'icyaha kuba umwimukira. Rero ntabwo bavuga ko utekanye 100%. Muri kubona amafunguro, muri gusohoka mukagerageza kugura ibyo kurya n'ibindi? Turabasha gusohoka iyo imyigaragambyo yahagaze. Abaturage turabasha tukajya gushopinga. Turabasha gusohoka tukajya gushopinga. Ubu yahagaze ariko muri ano masaha? Muri ano masaha tuvugana ubu yahagaze. Ubu ngubu polisi niyo ikiri mu mihanda, igenda ikontorora abaturage, mouvement y'abaturage mu mihanda. Okay. Babu, asante sana, Imana ikomeze ibarinde aho ngaho. Okay, murakoze kandi cyane namwe yongeye. Okay. Turavuga mukatwumva, 88.3 City Radio FM, inshuti ya bose.